Shimwe turabasuje mu izina rya Yesu kandi turabiyegereje mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Imana ihabwa icyubahiro kubw'ibihe byose bitambutse turi mu mahema y'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Abaririmbyi mu gitondo babaye nk'abatwibutsa bayobowe n'umwuka w'Imana. Haleluya. Batubwira ko ubuzima ari ubwa mbere, batwibutsa ko ifeza n'imyambaro ari umugisha w'abariho. Imana ishimwe. Haleluya. Batwibutsa ko ibyari bikomeye, Imana ishimwe, kuba tugihumeka, kuba tukiriho nibyo by'agaciro cyane. Urugamba Imana yaturwaniriye cyangwa intambara Imana yaturwaniriye muri aya mezi yose 12 tubura iminsi mikeya, iminsi 21 kugira ngo dusoze uyu mwaka, dufite impamvu nyinshi zo gushima Imana. Imana ishimwe ko yabarinze, Imana ishimwe ko yaturinze, Imana ishimwe ko yarinze imiryango yacu, Imana ishimwe ibiruta ibindi yaturindiye mu buntu bwayo. Imana ikahabwa icyubahiro. Haleluya. Hari ibintu tutajya duha agaciro. Iyo umwaka ushize tugifite inzara n'inyota yo kuba imbere y'Imana, ni iby'agaciro gakomeye. Hari abantu benshi batakigira inzara, batakigira inyota. Ibyo guterana byabaye amateka, ibyo kuba mu nzu y'Imana byabaye amateka. Ariko Imana yacu ishimwe uko byaba biri kose, yaba mu ntege nke, yaba mu gutaguza. Imana ishimwe ko gitera agatambwe gato kajya imbere. Imana ihabwa icyubahiro rero. Haleluya. Ntabwo twabona uko dushima Imana mu buryo bukwiriye, ariko iby'iminwa yacu ivuga n'ibice kuruta iby'imitima yacu ishima. Imana rero ishimwe uko yaturinze n'ibyo yaturindiyemo, aho yatunyujije n'ibyo yatunyujijemo. Imana ihabwa icyubahiro ko yarinze ijambo yavuze ku buzima bwacu, ikavuga ngo ibyo muzacamo byose nimunyura mu mazi ntazabatembana. Ntabwo twahawe isezerano ko tutazanyura mu mazi, ahubwo twahawe isezerano ko nitunyura no mu mazi menshi atazadutembana. Ntabwo twahawe isezerano ko tutazaca mu muriro, twahawe isezerano ko tuzawucamo, ariko uwo muriro ntacyo uzadutwara. Imana ishimwe rero ko yaturinze ikatwimana, igatanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Izina ry'Uwiteka Imana yacu rikomeze rihabwe icyubahiro. Tugiye gufatanya ijambo ry'Imana mu mwanya muto, kuko iri ni iteraniro rya mbere. Dufite n'iteraniro rya 9:00, kandi aho hose turizera ko Imana hari ibyo yaduteguriye. Tugiye gufatanya ijambo dusanga muri Daniyeli igice 11, Daniyeli igice cya 11 umurongo wa 32. Daniyeli 11 umurongo wa 32. Reka dusome mu izina rya Yesu. Abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakore iby'ubutwari. Abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakore iby'ubutwari. Mwakire ijambo ry'Imana. Iri jambo tugiye kuriganiraho ibika bimeze nk'ari nk'ibika bibiri. Igika cya mbere ni abangaba bava mu masezerano Imana izayobesha kubashyeshyenga. Hari n'abandi bazi Imana yabo bazakomera bagakora iby'ubutwari. Turaza kuyahuza muri iri jambo. Imana ishimwe. Iri jambo ryanjeho, ariko nkumva muri njyewe ntari bwiwe ngo ndibwirize uyu munsi. Numvaga ari ijambo rije nzavuga nk'uko umwuka w'Imana yari arimbwiye. Imana ihabwa icyubahiro. Ariko
mu mwanya mutoya. Imana ishimwe. Numva iri jambo ndibwiweho amagambo ngiye kuvuga muri uyu mwanya, ndetse no muri ubwo buryo bundi nabibwiwemo mbere, nabyo ubwo bizagira umwanya wabyo. Ariko iri jambo ndyumva ku munsi wo kuwa gatanu nijoro, ngira ngo ndumva ari kuwa gatanu nijoro Mwuka w'Imana yarizanye nkaribwirwa ku gika nzavuga bitari uyu munsi, ariko Umwuka w'Imana agahita arimbwiraho ayo magambo tugiye kuganiraho. Imana ishimwe. Haleluya. Tujya turirimba tukavuga ngo gukorera Imana ntako bisa, kuva mu masezerano biragatsindwa, yikorere urebe uko Imana izakugenza. Tukarima nk'imvugo yiwe ni ihame, ngo dutegereza umunsi n'isaha, ngo ubwo ari Yesu wabivuze ngo nukuri bizashika, ngo ni umugabo munini. Tujya turirimba indirimbo zitandukanye zirimo amagambo menshi adukomeza mu bategereje amasezerano, ndetse aduhamiriza ko iby'Imana yavuganye natwe izabisohoza. Indirimbo iri mu butumwa bukomeye. Imyaka ijyana iby'iyi si nk'amazi ahurura bikibagirana vuba nk'inzozi z'umuntu, ariko ijambo rikomeye riba ngo Mana nk'uko wafashaga abasogokuruza niko natwe uzadufasha mu myaka iri imbere. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Umuhanuzi Daniyeli avuga amagambo meza, amagambo y'Imana, amagambo akomeye. Aravuga ngo abaca mu isezerano abo ngabo izabahimisha kubashashenga, ariko abantu bazi Imana yabo abo ngabo bazakomera. Nibamara gukomera bakore iby'ubutwari. Igika cya mbere tugiye kureba abantu cyangwa ibika bitatu, abantu batatu ijambo ry'Imana ryamishuriye abo bantu baciye mu isezerano. Amen. Haleluya. Tugiye kurebera hamwe ibika bitatu by'abantu baciye mu isezerano. Haleluya. Aba bantu bafite amasezerano bavuganye n'Imana, ariko mu bika byabo bitatu tugiye gutangirira ku cya mbere cy'umuntu wavuganye n'Imana. Haleluya. Umuntu wa mbere ni umuntu wavuganye n'Imana mu gihe runaka, ariko utakiri mu mwanya ukwiriye. Umuntu wavuganye n'Imana mu gihe runaka, ariko nubwo yavuganye n'Imana ntago akiri aho yasezeranijwe, tubivuge gutyo. Cyangwa mu yandi magambo, yavuganye n'Imana, Imana yamuhaye isezerano. Aho ari abavuga ngo Imana yavuganye nanjye muri 2005, Imana yavuganye nanjye muri 2018, ariko nubwo abivuga, aho abivugira, aho abyibukira ko Imana yavuganye nawe, abyibukira hadakwiriye. Amen. Haleluya. Abyibukira ahadakwiriye. Birashoboka ko ari mu kabari amaze guhaga icupa rye yiguriye, akajya avuga ngo muri 2018 umuhanuzi yarampanuriye arambwira ngo nza. Birashoboka yuko yari umukobwa w'umurokore. Haleluya. Imana imuha isezerano, iri muhera mu butayu, iri muhera mu rusengero, iri muhera mu cyumba cy'amasengesho. Ariko iyo amaze guhura na ba Sugar Daddy, iyo amaze, haleluya, gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, ajya yicara aho ngaho ari akavuga ngo Imana yansezeranije urugo. Si ikibazo cy'uko adafite isezerano, ahubwo ikibazo naho yibukira iryo sezerano.
si ikibazo kuba afite isezerano, ahubwo ikibazo ni uko yavuye mu mwanya ukwiriye wa wundi Imana yamusanzemo, yarangiza ikamuha isezerano. Haleluya, haleluya. Nababwiye ngo igika cya mbere cyangwa umuntu wa mbere ubu buhanuzi bwa Daniyeli bwavuzeho ni umuntu wavuganye n'Imana mu bihe runaka. Haleluya. Ariko mu kindi gihe agahindura direction, agahindura icyerekezo gitandukanye n'Imana yari yavuganiyemo nawe. Ijambo ry'Imana tutari bwirirwe dusoma, haleluya, ritugaragariza ko iyo Imana ivuganye nawe igusaba gukomeza kuba mu bihe bimeze nk'ibyo yagusezeranije urimo. Amen, haleluya. Mose yigeze kubwira Uwiteka, aramubwira ngo nyereka ubwiza bwawe burabagirana, tugendane nkusi, tugendane narakubonye, kugira ngo bimenyekane ko nakugiriyeho umugisha. Imana imubwira ijambo rikomeye, iramubwira ngo ntabwo wareba mu maso hanjye ngo nurangiza ubeho. Icyakora hari ahantu bugufi bwaho nkunda kunyura, uzahagarare ku rutare. Aba bantu b'igika cya mbere bumvishe Imana ivuga bafite amasezerano, ariko ntabwo bagihagaze ku rutare, bamaze guhindura icyerekezo nubwo bafite iby'Imana yabavuzeho. Daniyeli arahanura yuzuye umwuka wera, aravuga ngo mene abo ngabo, haleluya, baciye mu isezerano, Imana izabayobesha kugira gute? Kubasheshenga. Yesu ubwo yendaga koherereza umwuka wera abigishwa be, yavuganye nabo arababwira ngo nimugende mugumehe, mugumehe mu murwa, nzaboherereza ibyo Data yasezeranije. Nimugende mugume mu murwa, haleluya, nimuguma mu murwa isezerano ryanjye rizabasanga mu murwa. hahandi, Haleluya, haleluya. aho ngaho Rero iyo umuntu yamaze kuva mu murwa, kabone naho yaba afite amakuru y'umurwa, biragoye gusingira isezerano, ariko ntabwo bishoboka ko wasingira isezerano keretse mu gihe, haleluya, uzongera ukibuka ko yavuganiye nawe mu murwa, ikavuganira nawe mu bihe byiza byo gusenga, izasohoreza nanone mu bihe byiza byo gusenga. Nta handi iby'Imana yatubwiye bizadusanga, bizadusanga mu mwanya ukwiriye, ntabwo bizadushakishiriza mu tubari, ntabwo bizadushakishiriza mu matiku, ntabwo bizadushakishiriza mu mazimwe, ntabwo bizadushakishiriza mu nzangano, ntabwo bizadushakishiriza mu moko, bizadusanga ku rutare. Haleluya. Uyu munsi mwene data uhagaze he? Imana ishimwe. Daniyeli aravuga ngo abaca mu isezerano izabayobesha kubasheshenga. Aba ngaba rero, aba bantu ba mbere bumvisha Imana ivuga, ariko uyu munsi bavuye mu mwanya ukwiriye. Mu yandi magambo bameze nk'abari kwiyambariza kwishyiga, kandi abanyarwanda bari bazi ubwenge ngo yambariza kwishyiga ikagusiga ivu.
niba yaravuze ngo mwana wanjye nzakugirira neza igusanze muri korari, haleluya. Niba yaravuganye nawe ngo nzakugirira neza igusanze mu materaniro y'abera, kuko amateraniro ni menshi, nijya no gusohoza ntago bivuze ngo uzabe wenda ari umunsi wa repetition, azaba ari umunsi wo guterana, ariko mu mutima wawe uzabe ugihagaze mu mwanya ukwiriye. Imana ishimwe. Abameze gutyo rero batagihagaze mu mwanya ukwiriye, nubwo baba bafite nza y'Imana, abo ngabo ijambo ryambwiye ngo izabayobesha kubasheshenga. Hari ijambo tutari bwirirwe dusoma riri mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Timoteyo, ngira ngo ni igice cya 4, ni igice cya 4, igihe Paulo yandikiraga Timoteyo amubwira ngo Dema yaransigiriye. Reka iryo jambo turirebe nubwo tutarisoma kugira ngo mbabwire umurongo. Aramubwira ngo gira umwete wo kuza hondi, ngo kuko Dema yaransigiriye. Ni 4 umurongo wa 9. Yego mariho musanga iryo jambo. Arimo ngo gira umwete wo kuza hondi kuko Dema yaransigiriye, kuko akunze iby'iki gihe cya none. Iki gika cya mbere cy'abantu bafite amasezerano y'Imana ariko bavuye mu mwanya ni ba Dema. Amen, haleluya. Aba ba Dema bafite amasezerano y'Imana, bakoreye Imana mu gihe runaka, bazi ibyanditswe, bazi ibintu byose, ariko hari byabakuruye. Amen. Bibakuruye bibakura mu mwanya bagombaga gutegererezamo iby'Imana yavuganye nabo. Rero mu Kristo nshuti y'umusaraba, Imana y'amasezerano yuzuye, Imana isezeranye igasohoza, izasohoza ijambo yavuganye nawe igihe uzakomeza guhagarara mu mwanya ukwiriye. Haleluya. Icyo ni igika cya mbere. Ni umuntu wa mbere ufite icyo Imana yamuvuzeho, ariko uyu munsi atakiri mu mwanya mwiza wo gutegereza iby'Imana yavuganye nawe. Umuntu wa kabiri cyangwa igika cya kabiri cy'abantu Imana izayobesha kubasheshenga, kabone naho baba bafite amasezerano y'Imana. Haleluya. Uyu muntu wa kabiri ni umuntu Imana yasezeranije, yarangiza igasohoza. Amen. Ariko yamara gusohoza iby'Imana, Imana yamara gusohoza ibyo yavuganye nawe, uyu muntu ibyo Imana yamukoreye, haleluya, ibyo Imana yasohoje bikarusha imbaraga umuntu w'imbere. Iby'Imana yasohoje bikarusha imbaraga z'umutima. Uyu nguyu yabonye iby'Imana yamuvuzeho, ariko iby'Imana yasohoje, niba ari akazi, niba ari inzu, niba ari umugabo, niba ari umugore, niba ari urubyaro, niba ari amahanga Imana yamubwiye ko azajyamo, ibi bintu abigezemo, nawe yateye Imana yamutabaye, yateye Imana yamurengeye, yateye Imana yasohoje, ayitera umugongo. Haleluya, haleluya. Uyu muntu wa kabiri turamugenderaho tureba icyitegererezo cya Salomo. Mani turengere. Haleluya. Salomo Imana yavuganye nawe ubwo yazamukaga akanunga gasumba utundi k'Igibiyoni, ngo agitinzeyo Imana iramubonekera, iramubwira ngo Salomo, wageze kuri uyu musozi, nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha. Kuko Imana yari yitegereje umutima wa Salomo. Salomo yari
afite ubwenge kuko yari yaravukiye ibwami, ariko aratekereza aravuga ngo mpamagariwe ubwoko bukomeye, ntago njyewe mu myaka yanjye nabasha kuyobora abantu b'Imana nk'uko Imana ishaka. Arangije amenya yuko akeneye imbaraga zo kugira ngo ayobore ubwoko bw'Imana, bimutera kujya gushakira Imana ku gasozi, ku kanunga gasumba utundi ariko ka Gibeyoni. Imana ivugana nawe, asaba Imana ubwenge, Imana imuha ubwenge, ndetse ijambo ryatubwiye neza yuko Imana yakoze n'ibyo atari yayisabye. Imugira umwami w'umutunzi, imugira umwami w'umunyacyubahiro, ngo yajyaga arira ngo ku masahane y'izahabu, yajyaga arisha amafusheti y'izahabu. Salomo ku buryo abami bajyaga baturuka kure baje kureba icyubahiro Imana yari yaramuhaye, ngo bahagera umugabekazi w'Isheba ngo yaraje we ngo aje kureba iby'icyubahiro bya Salomo, ngo ahageze aravuga ngo ibyo bambwiye ni bikeya kubyo nirebeshereje amaso. Amen, haleluya. Ariko igihe kiragera Salomo ngo agushwa, yagushijwe n'abagore. Salomo ngo yashatse abagore b'imfura, ashaka inshoreke, agera ku bagore 1000, kugeza no mu busaza bwe yageze ngo bakamushakira n'undi umwe, akagira abagore 1001. Ariko Salomo, ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko, haleluya, kubwo kudakomeza kurindisha iby'Imana yavuganye nawe guhagarara mu mwanya ukwiriye, nubwo byasohoye, nubwo yabirebesheje amaso, ariko yahagurukirijwe intambara mu muryango we, hagati mu rubyaro rwe, kubera yuko isezerano yaragiranye n'Imana yariciye ku ruhande. Kuri ingingo ya kabiri, kuri uyu muntu wa kabiri, ndagira ngo nkwibwirire ijambo. Nta gihe uzageramo, yaba mu cyubahiro, yaba mu butunzi, yaba mu gukomera, yaba mu guhirwa, yaba mu kugubwa neza, nta gihe mu Kristo uzageramo ngo ube utagikeneye kugirirwa neza n'Imana. Ntabwo iby'Imana isohoje ari byo bya nyuma wari uyikeneyeho. Nyuma yo kuduha ingo nziza, nyuma yo kuduha amazu meza, nyuma yo kuduha amamodoka meza, turacyakeneye ineza y'Imana ku buzima bwacu. Rimwe na rimwe rero ibyo Imana ikorera bizera bajya birengagiza nkana, cyangwa ntibirengagize nkana, bakabikora babizi cyangwa batabizi. Umuntu Imana yamwubakira urugo, ubukwe bwamara kuba, yamara gusama inda y'ukwezi kumwe, bajya bamutahanira keke, bajya bamubwira ngo shushu umeze ute, akavuga ngo njyewe, bakomeze bajya birukanka basenge, njyewe nageze iyonja. Uribeshye, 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 kuko wabonye akazi keza, umushahara mwiza, avantage nyinshi, ngo ubwo ngubwo birarangiye. Ibyo guterana ku cyumweru n'iby'abakene, ibyo guterana ku wa kane n'iby'abapapa, ibyo kuza amaterano yo kwa mbere nimugoroba ntibishoboka. Oya mwene data, uko nguko udaterana niko iby'Imana yaguhaye bizakurusha imbaraga. Haleluya. Byarangiza bikagutegeka, byarangiza bikakuyobora, n'ubu ukiyoborwa n'umwuka w'Imana, ugatangira kuyoborwa na digiri, ugatangira kuyoborwa n'imodoka, ukava i Nyamirambo ukajya mu Gatsata nta gahunda ifatika ikujyanye, ukava mu Gatsata ukajya Kimironko nta gahunda ikujyanye, kubera yuko nyine imodoka Imana yakubwiye yayiguhaye. Ariko mwene data, iyo modoka urimo kugenderamo ikaguteza kudakomeza kugenda
kugendera ku mategeko n'amateka y'Imana, birashoboka ko iyo modoka ariyo yahinduka isanduku yawe. Amen, haleluya. Ukeneye Imana ugenda n'amaguru, ukeneye Imana ugenda n'imodoka, ukeneye Imana uri umukobwa, ukeneye Imana uri umumama, ukeneye Imana uri kwiga, ukeneye n'Imana washoje amashuri runaka, ukeneye Imana konti iriho 0, ukeneye Imana konti iriho 5,000,000, ukeneye Imana wanzwe, ukeneye n'Imana wakunzwe, ukeneye Imana wahombye, ukeneye n'Imana wungutse, ukeneye Imana wahindutse inyangwakazi, ukeneye n'Imana wahindutse inkundwakazi, ukeneye Imana ukomerwa amashyi, ukeneye n'Imana uvugirizwa induru, ukeneye Imana uri muzima, amagufwa yawe ari mazima, umubiri wawe ari muzima, ukeneye Imana uri muzima. Ntabwo ukeneye Imana gusa igihe warwaye. Duhereze Imana icyubahiro. Ukeneye Imana ibihe byose, ukeneye Imana ameza nta kintu kiriho, ariko nanone igihe ameza ariho ibyo ukeneye byose, nabwo ukeneye Imana. Ukeneye Imana uri umusore muto, ukeneye n'Imana uri umupapa ukuze, ukeneye Imana uri umukobwa mwiza cyane muto, ukeneye n'Imana uri umumama ungana nkatwe, ukeneye. Nta myaka yo kudakenera Imana, nta revo yo kudakenera Imana. Rero abandi Imana izahimisha kubasheshenga, n'abandi Imana yasezeranije irangije irasohoza, ariko imaze gusohoza batera Imana umugongo, bakajya bavuga ngo yaransezeranije irabikora, iyi nzu nicayemo niyo yampaye, iyi modoka ngenderamo niyo yampaye. Ariko ikibazo si ibyo yaguhaye, ahubwo ikibazo ibyo yaguhaye birindishijwe amasengesho, cyangwa birindishijwe ubwibone n'icyubahiro cyo mu isi cyarushije imbaraga icyubahiro cy'Imana muri wowe. Igihe cyose iby'Imana ikoze birushije Imana icyubahiro iri muri wowe. Haleluya, haleluya, haleluya. Turabazi bahinduye imvugo, turabazi bahinduye imvugo. Abavugaga tsa basigavuga sha. Turabazi bahinduye indoro, turabazi bahinduye ingendo, turabazi igisirimu cyarushije imbaraga iby'umwuka. Kandi ibyo bibagize abasirimu n'iby'Imana yabasanze mu butayu barimo, irababwira ngo bana banje, mwana wanjye nzakugirira neza, mwana wanjye nzakubahisha, mwana wanjye nzaguhoza amarira, mwana wanjye nzagusumbisha amahanga. Imana ibasumbishije amahanga, bibagirwa yuko haleluya icyubahiro cy'Imana kitazigera gikorwaho. Rero Daniel arahanura, aravuga ngo abava mu isezerano izabahimisha kugira gute? Kubasheshenga. Nubwo bari aho ngaho barakira iby'Imana yabavuzeho. Umugaragu w'Imana twatanzeho icyitegererezo cyangwa example, Salomo, nyuma y'ibyo byose yivugurugusemo, yasoreje ku ijambo rimwe, aravuga ngo byose ni ubusa, ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Ukeneye Imana ibihe byose. Nkeneye Imana yasohoje amasezerano, nkeneye Imana iby'Imana yamvuzeho birimo gusohora. Ntabwo ukeneye Imana ari uyitegereje gusa, ahubwo wowe wasohorejwe urayikeneye kurusha utegereje. Amen. Kuko ibisubizo hari abo byarushije imbaraga. Narimo mvuga ngo hari abahinduye imvugo, bahindura indoro, bahindura ingendo, bahindura imyambarire. Bibiliya barayicuruka, barayicurukura, batangira kuvumbura ibyo batavumbuye bagitegereje amasezerano. Batirira jambo riri aha ngaha ntabwo ryavugaga bo muri viziyo ya 2020, ntabwo byavugaga muri viziyo ya 21, ibyo byabwirwaga muri 50, byabwirwaga mu 2000 imbere ya Yesu. Ariko ijambo ry'Imana
byagize imbaraga ku batubanjirije, natwe ubwacu ijambo ry'Imana rigomba kutugiraho imbaraga, kuko ijambo ry'Imana ni ijambo ritabasha gusaza cyangwa gukurwaho inyuguti n'imwe. Abo ni abantu ba kabiri. Uwa gatatu, haleluya, uwa gatatu cyangwa igika cya gatatu cy'abantu Imana izahimisha gushyeshyenga, amen, ni abantu bafite icyo Imana yabavuzeho. Ariko abangaba bo ba gatatu, abambere bo bagushijwe n'ibyaha n'ibindi bimeze nkabyo, ariko aba ba gatatu nabo bafite amasezerano y'Imana, ariko nanone bananiwe gutegereza iby'Imana yabavuzeho, bananijwe n'ibibazo. Urugero ni Abisirayeli. Abisirayeli Imana yabahagurukije mu gihugu cya Egiputa. Imaze kubahagurutsa ibwira Mose ko ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki. Imana ibabwira ko ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki, ntago Imana yigeze ibasobanurira uko urugendo rwabo kuva muri Egiputa kugera mu gihugu cy'amata n'ubuki, urwo rugendo uko ruzaba rumeze. Bamwe rero bagiye bagera mu butayu bakabona ibitandukanye n'iby'Imana yabavuzeho. Bamwe batangira kwitotomba, abandi batangira guhinyura uwo Imana yari yarabatumyeho, kuko Imana yavugiraga muri Mose, Mose akababwira iby'Imana ibashakaho n'iby'Imana ibagambiriyeho. Abangaba ubutayu, abangaba ibibazo, abangaba intambara, abangaba byabarushije imbaraga. Aba nabo mu kwiganyira, mu kwitotomba, mu gushidikanya ku masezerano, ese niyo yavuze? Banza abahanuzi baravangiwe. Ese buriya ni Imana yavuganye nanjye? None se yavugana nanjye gute nkabona ibi ngibi binyuranye n'iby'Imana yavuze? Mwene data, nshuti y'umusaraba, ibyo wanyuramo byose utegereje isezerano ntago bishobora gusiba inyuguti n'imwe ku isezerano Imana yaguhaye. Haleluya. Urugendo rwose ushobora gucamo utegereje icyo Imana yavuganye nawe, rwaba rurimo amakorosi, rwaba rurimo dodani, rwaba rurimo imanga, rwaba rurimo udusozi duhanamye, ibyo byose umuntu utegereje isezerano ry'Imana ashobora kubinyuramo. Haleluya. Ariko Abisirayeli bagiye babinyuramo, bamwe muri bo batangira kwitotomba. Bamwe Imana yabwira ngo baca aha, bakavuga ngo ntabwo duca, turaca hano no tubona ari heza. Ariko aba nabo ijambo ry'Imana ritubwira ko bashiriye mu butayu, kuko ijambo ry'Imana ryaratubwiye mu gitabo cyo Kuva ugakomeza mu Gutegeka kwa kabiri, mu kubara kugenda usoma, hari Abisirayeli benshi bagiye basigara mu butayu butandukanye, kugeza aho Imana ivuga ngo usibye Kalebu na Yosuwa n'urubyaro babyariye mu butayu nirwo rwageze i Kanani, abandi Bisirayeli bose babonye ibitangaza by'Imana, ariko ibihe bibarusha imbaraga, batangira kugenda bahinyura Imana, bahinyura n'abo yatumye. Abangabo bose bashiriye mu butayu. Abaca mu isezerano Imana izabayobesha kubashyeshyenga. Nababwiye ko mvuga ibika bibiri, ariko igika cya mbere kirimo ibi bika bitatu. Amen, haleluya. Ngeze ku bantu bazi Imana yabo. Haleluya. Nubwo hari abafite amasezerano baguye, nubwo hari ab'Imana yasoreje amasezerano nabo baguye, nubwo hari abandi baguye nabo kubera ibibazo, ariko hari n'abandi bagihagaze bategereje iby'Imana yabavuzeho. Bahaba kuki baracyahari mu itorero. Haleluya. Ba Elizabeti baracyahari na ba Zakariya. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Haba kuki yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo naho imitini itatoha, inzabibu ntizere imbuto, bagahingira ubusa imyelayo, amasho agashira mu biraro, nta kabuza
ko nishimira imana y'agakiza kanjye. Mu mirongo ya mbere ho yaravuze ngo ibyerekanywe bifite igihe byategecewe. Haleluya. Aravuga ngo njyewe nzahagarara ku munara. Abantu bahagaze ku munara wabo, abantu bategereje iby'Imana yababwiye, baca mu bikomeye, baca mu ntambara, baca mu bibazo, ariko bakavuga ngo hari icyo Imana yambuzeho. Abangaba bagiye gukomera, abangaba bagiye gukoreshwa iby'ubutwari, abangaba bagiye kubwira isi n'amahanga, bavuga ubuhamya bwo kugira neza kw'Imana. Haleluya. Kuko bategereje yavuganye nabo, birengagiza andi majwi yose baba barimo kumva mu gihe bategereje isezerano. Abangaba ijambo ry'Imana, Daniyeli arahanura aravuga ngo abo Imana izahimisha kubashesenga, abangaba ntibarimo, abangaba ntibarimo, abangaba ntago barimo, abangaba ntibari mu mubare w'Imana izashesenga, kubera yuko bagihagaze ku minara yabo, kubera yuko bagikora umurimo wo gutamba ibitambo, kubera yuko abangaba bagihagaze mu mwanya ukwiriye Imana yabateretsemo. Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Ndakwifuriza kuba muri uyu mugabane wa kabiri. Amen. Niyo waba tuvugira ijambo wisanze muri bimwe mu bika twavuze, ariko ukaba ugize umugisha wo kuba mu nzu y'Imana, birashoboka ko uyu munsi wakwimuka. Haleluya. Birashoboka ko wakimuka ugashitinga ukava muri babandi ba mbere bumvisha Imana ivuga ariko ubu ngubu barambitse, ukaba muri babandi yashubije. Uyu munsi hari ibyabarushije imbaraga, sigaye bayoborwa n'ibyabo bwabo, imvugo, ingendo, byose byarahindutse. Bishaka kuri muri babandi nabo bari bananiwe bavuga ngo ibingibi aho nabitegerereje banza bitazasohora, ariko uyu munsi naje kukubwira ngo abazi Imana yabo. Haleluya. Ubwiza bwabo bugiye guhishurwa. Aba bazi Imana yabo. Haleluya. Nubwo bari bamaze igihe izuba ryarabababuye, bagiye kugaragara uko bari. Amen. Niko umugaragu w'Imana avuze mu ndirimbo za Salomo, aravuga ngo mwabakobwa b'i Yerusalemu mwe kundeba gutya ngo nuko nirabura n'izuba ryambabuye, hari igihe muzamenya uwo ndiwe maze kwiyambura ubushwambagara. Abangaba ba kabiri bazi Imana yabo bageze mu gihe cyo kwiyambura ubushwambagara bw'ubushomeri, bageze mu gihe cyo kwambura ubushwambagara bwo kutagira urubyaro, bageze mu gihe cyo kwambura ubushwambagara bw'uburwayi, bageze mu gihe cyo kwambura ubushwambagara bw'amaganya, bageze mu gihe cyo kwambura ubushwambagara bw'igisuzuguriro. Haleluya. Umucyo wanyu ugiye kwaka, umucyo wanyu ugiye kurasa. Haleluya. Elizabeth avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ku mwami Imana ngenjereje mu minsi yose yandebyemo, none inteturuye mu bantu. Haleluya. Umugabo we avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzayikorera tudatinya. Imana ishimwe. Icyo nicyo gihe dusohoyemo. Tugiye gukorera Imana tudatinya, tugiye kuvugira Imana tudatinya, tugiye kuvugira Imana tudafite ipfunwe. Haleluya. Tugiye kuvugira Imana abantu nibarangiza bumve, kuko ibyo tugiye kuyivuga bagiye kubitubonamo. Imana ishimwe. Kuko hari igihe tuvuga Imana abantu bakayidushakaho nibayibone, bakavuga ngo uri kuvuga Imana kugira neza, ko nta bimenyetso byo kugira neza kwayo turimo kumubonana, ariko noneho birahindutse. Haleluya. Tugiye kuvuga rimwe abantu bumve karindwi, tugiye kuvuga rimwe mu miryango abantu bumve, abantu bagiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Haleluya. Kuko bagiye kuvuga ngo Imana yanyu igiye kuba Imana yacu. Haleluya. Imana yawe igiye kuba Imana y'abantu benshi, kubera yuko abantu bazi Imana yabo bazakomera n'ihame. Nibamara gukomera bakore iby'ubutwari. Uyu munsi kuri iki cyumweru ku itariki ya 10, haleluya, amasezerano yose nk'uko Imana yatanga
ayo ngayo yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi nubwo izavaho, ijuru nubwo rizavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Iby'Imana yakuvuzeho, haleluya, birashinganye. Iby'Imana yakuvuzeho birarinzwe. Iby'Imana yakuvuzeho biri mu ruhisho, birapotejwe kugira ngo abadayimoni batabyiba. Umuntu yakwiba amamiliyoni n'amazahabu n'ibindi bifatika, ariko icy'Imana yavuganye nawe kiri muri wowe, kirindiwe muri wowe, kandi kirinzwe muri wowe. Haleluya. Naje kukubwira ngo komera ushikame. Iby'Imana yavuganye nawe byose, nuhagarara mu masezerano, nuhagarara mu mwanya ukwiriye, nukomeza kwizera, nukomeza gukiranuka, nta kabuza ko iby'Imana yakuvuzeho bizasohora, bigahinyuza ibihe, bigahinyuza abantu, bigahinyuza n'ibihe, maze abantu babyitegereza bakamenya ko utari wicaye ku mutogoto, ahubwo wari wicaye ku ijambo rya nyirabyo. Bene data, intambara, amakuba, ibyago, inzara, ubukene, ubushomeri ntago bwakuraho ijambo Imana yavuganye nawe. Indwara z'ibyorezo ntago zakuraho icyo Imana yavuganye nawe. Ibiriho none n'ibizaza nta kizatuma icyo Imana yagusezeranije kidasohora. Mu gihe cyose uzakomeza guhagarara mu mwanya ukwiriye. Ndakwifuriza kwa mugabane wa kabiri w'abantu Imana ivuze ngo abaca mu isezerano abo nzabahimisha kubasheshenga. Ariko abazi Imana yabo, bayifitiye icyizere, bazi ko yabasezeranije ari Imana yo kwizerwa, abo ngabo igihe cyabo kirageze kandi kirasohoye, kugira ngo gukora kw'Imana, kugira neza kw'Imana kugaragare ku buzima bwabo. Turagushimye Mana nziza, tuguhaye icyubahiro. Ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ijambo rijya rirema ibitariho bikabaho, ni ijambo ridukangura, ni ijambo ritugarura, ni ijambo rituyobora. Duciye bugufi munsi y'ibirenge byawe Mwami, kugira uwisanze mu gika cya mbere, Uwiteka Imana Nyiringabo, hamwe no kwisuzuma no guca bugufi imbere yawe, umuha andi mahirwe abavuye mu myanya bari barimo ubasezeranya, abamaze Mwami wanjye kwitotomba nk'Abisirayeli bakivovota, Uwiteka abamaze guhaga bakarengwa bakibagirwa ko ari wowe batabaye, Uwiteka Imana Nyiringabo, abamaze kuva mu byizerwa kandi bafite ibyo bavuzeho, abo bose turabasabiye kugira ngo bagaruze urukundo n'ubugwaneza bwawe, maze babandi bahagaze mu masezerano, abo nabo uri Imana isezeranya yarangiza igasohoza, reka abo nabo ubereke ikimenyetso cy'ibyiza, maze ijambo wabavuzeho risohore. Duciye bugufi kugira ngo umwuka wawe wera asobanure kurutaho iby'ijambo ryawe, maze buri wese atsindishirizwe naryo, buri wese akomezwe naryo, kandi buri wese ashyirwe ku kigero gikwiriye n'ijambo ryawe. Mu ijuru icyubahiro kibi cyawe, mu isi amahoro utanga akomeza abo muwishimiye uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha.